Mu minsi ishize nibwo bamwe mu baturage bo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma bagaragarije Radio TV 10 ibibazo bitandukanye bari bafite. Icyo gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Kigoma ndetse na karere ka Nyanza bwabitanzeho umurongo buvuga ko bugiye kubikemura. Igitangaje ngo nuko icyakurikiyeho guhera ku buyobozi bw'umudugudu akagari ndetse n'umurenge wa Kigoma aho kubikemura, ahubwo ngo batangiye gushaka abavuganye n'itangazamakuru babwirwa ko batazongera guhabwa serivisi nk'uko abaturage bo mu kagari ka Butansinda mudugudu wa Nyesonga babivuga, dore ko ngo hari na bamwe bavuga ko bahuye n'ingaruka bavuga ko zaba zaraturutse ku kuba baravugishije itangazamakuru. Yarambwiye ngo kuva nkubwire madango kuva mwaca kuri televiziyo mugaca ku maradiyo ngo turi kumwe ngo niba kujyana bagufunge ngo yenda ngo barabasigaye bazaca bugufi yitifu murenge ubwe nyuma igiye mu vire yano dufashwe nabi kwagiye mu kato ngo twavugiye kwitangaza makuru yaba gitifu murenge yaba akagari yaba mudugudu ubu ngubu rwose ahubwo turi mu mazi abiro baratubwiye ngo nta kintu bateze kutumarira ngo kubera yuko twaciye kwitangaza makuru hari umudama hano duturanye wari warasohotse ku mafaranga none bamukuye ku mafaranga baramubwira ngo kuko yagiye kwitangaza makuru ngo ntabwo agomba kubona ayo mafaranga baratubwiye ngo bafite amafoto yacu abantu bavugiye kwitumanaho ngo ayo mafoto umuntu uzajya ujya kujya kubaza ikibazo ngo bazajya babanza bajye kureba kuri ya mafoto nibasanga ari we wavuze wagiye kwitangaza amakuru ntabwo ikibazo cyawe bazajya bagikemura ngo twebwe twagiye ku rutonde ngo nta uzajya ku murenge agira iki kibazo cye bakemura. Abaturage bavuga ko babwiwe ko amafoto y'abavuganye n'itangazamakuru ari ku murenge ndetse ko bagomba kubibazwa. Ibi bakabivuga banashingira ku majwi y'umuyobozi w'umurenge wa Kigoma Cyambari Jean Pierre yashubije umwe muri abo baturage ubwo yamugezagaho ikibazo akamubwira ko abavugishije itangazamakuru bari mu makosa ndetse ko n'amafoto yaba ari ku murenge. Ahubwo icyo nashaka kumenya ni ukumenya niba iyo televiziyo ibyo bibazo mwamufite yarabikemuye. Iyo wagiye kuri televiziyo ubwo rero byari ibindi bintu rwose ari ibintu mujya mukinesha kandi bitareje buriya biba ari ukwimena nimva ari ukwimena inda ibyo kandi mugenewe ku kigare cy'umuntu wazanye televiziyo we afite impamvu kandi nawe azabyishyura ariko mwemere ko mwakoze ikosa na bagenzi banyu buriya nawe ko mwaje kuri televiziyo amafoto yanyu neza barayabiri tuyashyire muri sisiteme y'umurenge igihe cyose uje ku murenge bakahita babibona ko arimo bagenda mu nyamaswa mu kumenya icyo umuyobozi w'umurenge wa Kigoma Cyambari Jean Pierre avuga kuri iki kibazo tukimubajije yirinze kugira icyo abivugaho haba ku murongo wa telefone ndetse n'ubutumwa bugufi twamwoherereje. Meya w'akarere ka Nyanza Erasme Ntazinda yizeza abaturage ko nta mpungenge bagomba kugira bitewe n'uko batanze amakuru kuko ngo gutanga amakuru ari uburenganzira bwabo. Nta mpungenge bakwiye kugira kandi uzagira icyo abatwara nta nubwo umuturage kuvuga kwitangazamakuru ariko se kuko ari nakore ko savuga mini tangaza makuru haramategeko abigenda ukumva ngo bafite impungenge sinzi numva icyo babaye sinzi icyo batige icyo bumva bazaba nta na kimwe nta uzabafunga nta uzabagira gute nta uzabagira nabi ibyo kindi ibyo afite uburenganzira azabibona n'ubundi ntabwo nibaza ko hari ikibazo kikwiye kuba kumva ngo umuntu ngo afite impungenge ajye kwishinganisha. Uyu muyobozi kandi avuga ko bimwe mu bibazo abaturage bari bagaragarije ubuyobozi bubizi kandi ko biri gushakirwa ibisubizo. Bimwe mu bibazo abaturage bari bagaragarije Radio TV 10 harimo zimwe mu nzu zabo zari zarangijwe n'intambyi zaturitswaga na kampani ya Horizon yacukuraga amabuye, inzu z'abatishoboye zendaga kubagwaho n'ibindi. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Nyanza mu Ntara y'Amajyepfo.